Yes, reka twongere twasuze kandi tubifurize umugoroba mwiza aho muri hose mu bice bitandukanye tugarutse amakuru akomeye cyane. Tugiye kuba tureba hamwe byinshi bitandukanye ariko nyamuneka reka mbasuze aho muherereye hose mu bice bitandukanye. Abari hano mu Rwanda ndabasuje kandi mbifurije umugoroba mwiza ari ku masaha y'icya munsi namwe ndabashuje. Ari ku masaha y'igitondo namwe ndabashuje. Ubwo rero tugarutse mu makuru akomeye agenda na politique diplomatie ndetse n'umutekano muri cya gihugu cy'abaturanyi cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru rero ni menshi cyane mu kibaya hano mu kiba cyanyiragongo rwose ibintu ntago gifashe neza hanyuma rero yuko hari umugabo wa Fardc rumaze kurasa inka z'abatutsi cyangwa se inka z'abaturage aba mu bwoko bw'abatutsi bagera zigera muri enye M23 iri kumuhigisha uruhindu dore ko n'ubundi bivugwa ko hamanutse abasirikare batandukanye ba M23 rwose ngo batarenga 10 rwose bagiye kuba bahiga uwo mugabo dore ko n'ubundi muri bice yaje kuba aga yicemo izinka n'ubundi yari harimo hasanzwe ariyo abasore b'ineza sarambwe rwose nabyo tuze kuba tubigarukaho ariko turi buze kuba tugaruka kuri umugabo witwa Felix Tshisekedi rwose ukomeze kurembera muri kiriya gihugu cy'ububirigi cyangwa se ari muri Brussels mu bitaro byawe yaje kuba aharembera ku buryo bukomeye cyane aho buri kuvuga ko ngashobora kuba yararozwe namwe mwe mu ba general n'ubundi basanzwe bamurinda byose rero tugiye kuba tubizana hano kuri za tubisho tubive imuzi tubigire imuzingo dore ko n'ubundi hari byinshi byagizwe ubwiru ntara mu gihe hari muri za rwindi rwose kugeza kuri ngo umutwemvuye tukomeje kugenda uhashyira ikintu cyitwa igitwaro kidasanzwe ko mu masaha make twa twababwiye tubabwira ko umutwemvuye tura uri kwitegura rwose imirambara cyangwa se iri kwitegura hasi no hejuru muri aka gace ka rwindi dore ko n'ubundi byakomeje kugenda bigaragara ko Fardc yo ishaka kwataka ikoresheje indege za M23 nyuma rero yuko M23 ukoze ubutasi bwinshi cyane kuko murabizi ko basigaye bafite amadrone menshi cyane bakambanya ko Fardc iri kwitegura kugaba ibitero ikoresheje indege n'abamaze kwashyira ikintu cyitwa ubwirinzi budasanzwe hari muri rwindi ndetse bashyira n'ibibunda karabutaka bagiye baka Fardc ndetse n'abambari bayo barimo ingabo za SADC ndetse n'ingabo za Tanzania rwose bagiye bazizaka ibitwaro karabutaka cyangwa se ibitwaro bihambaye kugeza kuri ngo rero nibyo bigiye guja bicu nibyo bigiye kujya bicunga uyu mugi wa Rwindi rero nibyo twabwira ariko tuze kuba tugaruka muri byinshi bitandukanye ndetse n'abasirikare bagera muri 40 rwose bamaze kuba bahitanwa n'umutwe M23 mu bice bitandukanye mu bice muri ibi bice byo muri za Minova ubwo nabyo tuze kuba tubabwira nko bimeze n'abasirikare b'ingabo cyangwa se b'umutwe wa Wazalendo no izinyeshyamba ndetse na FDL turize kuba tubabwira ukuntu ikomeje kugenda yegera hanga mu bice bya Kibumba mu buryo bwo kugira ngo rero bazahungabanye umutekano w'abanyarwanda ariko icyo twabwira rwo ntago bizaboroha cyangwa se ntago byapfa kubakundira ariko nk'ibisanzwe mu kiganiro ndi na mugenzi wanjye bwana Corvis umeze neza meze neza cyane meze neza udafite imyuka bimeze bite ko turi mu gihe cyo turi gucisha make muri iyi minsi ifatanya nyine n'abazize genocide turi kwibuka ariko urumva n'ubundi kintu cyambere na makuru ikintu cyambere na makuru rero hari aha kurya nuko warugiye ubinyuranyuramo harimo haravuga uruntu wa mugabo we ko uyu mugabo Tshisekedi ngashobora kuba yarakorewe ubugambanyi bukomeye cyane ngo bamwe mu bajenerali babasanzwe bamurinda ngo babajepe ariko amakuru mfite nuko FDL ngo yaroze uyu mugabo numwe mu ba FDL bamurinda ariko kubwo umutekano we ntago amazina ye arajya hagaragara ariko ibyo ngo ndetse tujye kuba tugarukaho ndetse tunababwire ubwira ubwabyo kuko iyo buriya bitewe n'imboni zacu ndetse n'ukuntu tuba twamanuye ikintu cyitwa drone hari ku butaka bwa Congo ibintu byinshi tugomba kuhita tubimenya tukamya ngo ni ibiki ariko uyu mugabo ngo bitewe n'ubwirinzi cyangwa se n'umutekano we ngo banze kuba batangaza amazina y'uyu mugabo ubwo tubibabwira impamvu ndetse n'impamvu ari gushyirwa mu majwi kare ushobora kuba waroze ngo uyu Tshisekedi ngo dore ko hari ya ngo mu bitaro by'i Brussels hari mu Bubiligi ngamire nabigana Corvis ameze nabi ushobora gusanga buriya binafitanye isano na ya nkuru n'ubundi televiziyo y'igihugu cy'Ubiligi yari yasohoye babeshya ko ari mu Rwanda kugira batamenya hari mu Bubiligi batongera kujya kongeza mu bundi wa mugabo we nimba ko karibyo bari kumuhishira impamvu no muvugizi uyu mugabo Tshisekedi yari yabuze icyo atangaza bamaje ikibazo aravuga ati
Ibi ntacyo ndi bubisubizeho. Iyi nkuru wa mugabo wayitangaza ute ko umukuru w'igihugu yagambaniwe yarozwe? Ntabwo wayitangaza uri umuvugizi. Ubwo urumva ko muri Kongo haba hari inkuru nyinshi noneho ngo wa mugabo yankozi y'amabi yankora amaraso yarashe inka z'abatutsi hari muri Kongo ngo ishobora kuba yacakiwe. Ishobora kuba yacakiwe ariko ntago bamanuye abasirikare bagiye kumushaka babanuye abasirikare bagiye kumushaka kuko n'umundi muri ibice bya Kibati yaje kuba yataka. M23 n'umundi isanzwe ifiteyo ingabo. Baje kwa bagira gutya rero bamanura abasirikare babo n'umundi bavuga ati mujye kwa mujye kureba uwo muntu wakoze ibibi cyangwa se wakoze amahano adere ko n'umundi muri aka gace ka Kibati cyangwa se muri iki kibati cyo muri Kibati hano za Nyiragongo uyu mugabo yaje kwa bagira gutya akora ikintu cyitwa amahano kandi aya mahano arazayishyurirwa nibyo twatumye tubabwira inare zasaramwe n'umundi kwa gukora akazi kazo ndetse no gushaka kurengera umuturage wese muri kiriya gihugu cy'abaturanyi cya Kongo cyane cyane avuga urumwe rw'Ikinyarwanda Nero baje kwa bamenya makuru nabo bamenya ko uyu mugabo yaje kuba akora ibi ngibi ariko atarava muri kugace ko muri Kibati. Kugeza kuri ngo bohereje abasirikare batarenze 10 n'ubundi bari basanzwe bari muri aka gace ka Kibati ariko yaje kubikora ahatari abasirikare bineza salambwe. Ahubwo yaje kubikorera ahari abasirikare ba FDLR kuko aka gace ka Kibati karimo FDLR ariko nanone ku rundi ruhande kakabamo inare za salambwe. Nero baje boheza abasirikare bagira mu 10 kugeza kuri ngo buranda nimugora nibwo turize kwa tubigara ko muryo burambuye ese barabamufashe ariko neza asarambwe murabizi ko zikora akazi kadasanzwe mw'abantu mwe zishobora kuza gufata inkora amaraso cyangwa se uyu mugabo rwose ntavuga ko uyu mugabo se turi umugabo mgasu umugabo mga kuko kwica amatungo atavuga amatungo atagira ubwoko use n'amatungo agira ubwokora nyine ibyo nicyo kibazo ariko wabonye ko n'umundi muri ntara ya Ituri naho baje kuba batwika abantu kodeko nayo yarabikoze kandi kodeko hanimo igifatanya rimwe na rimwe nubwo bajya bisubiranamo na Fardc ishyamba yose imyinshi ifatanya na Kongo none se kuki tutabonye itangazo ubundi idafatanya na Kongo ubundi idafatanya na Kongo ni M23 gusa ndetse na twirwaneho ni imitwe yose ishamikiye iri muri AFC ishamikiye ku kurengera nyina abaturage baba bari cyane cyane ku rwego rw'Ikinyarwanda ariko abantu benshi baravuga ati ese Ikinyarwanda ubundi Ikinyarwanda cyakoze iki kuvuga Ikinyarwanda ni icyaha ese kuki muri Kongo havugwa indimi nyinshi zihuriweho n'ibihugu noneho ubwoko buri muri Kongo ni bwinshi cyane ariko abavuga igiswahili muze Tanzania ntibakivuga barakivuga abavuga igifaransa abafaransa ntibahari kuki baticwa ubwo u Rwanda na Kongo sinzi impamvu bibasira abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda nimba ruko wenda karaga ceka kometswe hari aba bashaka ngo bakabakuremo Burundi bakavemo nimba batabashaka bazabarekurane na gace kabo kugeza kuri ngo byarananiranye uwe twa Tshisekedi byaramurenze ariko uyu mugabo Tshisekedi arangarembeye i Brussels mu Bubiligi hanyuma rero yuko hamaze kumenyekana amakuru yuko ari haherereye umugabo yagiye ku itariki 7 z'ukwezi igihe twatangiraga n'ubundi icyumweru cyo kwibuka cyangwa se igihe uyu muhango watangiraga wo kwibuka abacu bazi jenoside yakorewe abatutsi umwaka w'1994 ano have igihuha ariko si ubundi ariko ibi bintu nta kantu uri kumvamo abantu birimo akantu umva itonde abantu badukurikiye nabo batanga ibitekerezo kuri ibi bintu muri komite rwose bazi muri ibuka ku itariki 7 RTBF igitangazamakuru cyari ya cya televiziyo cy'ububiligi cyatangaje ko uyu mugabo yaje mu Rwanda guhura ngo kwifatanya n'abanyarwanda ngo mu ibanga rikomeye none uyu mugabo ahugari mu Bubiligi none byamenyekanye abantu muze gutekereza neza muri kumvamo hagati y'igihugu cy'Ububiligi na Kongo n'uyu Tshisekedi nyuma bisabisha imbabazi baravuga ati ngo bakoze ko kandi bari bafite n'imboni yabo ihana mu gihugu cy'u Rwanda bakora ikosa gute ngo nta kwibeshya kurimo ariko aba bagabo na Tshisekedi bafite ikintu bokeje bashakaga ariko amakuru mfite namaze kumenya nuko aba bagabo bo muri RTBF ariko rero kugira ngo igitangazamakuru cya televiziyo y'igihugu nk'icyubirije gikomeye cyane abantu bazi kiba cyatangaza igihuha urumva byasabye mu nzira idasanzwe kuko uyu Tshisekedi bari babizi neza ko atangazwe hari abantu bashinzwe kugenzura amakuru bakuba aca mu byiciro byinshi noneho nk'iku kinyamakuru nk'iki kiri international cy'igihugu gikomeye ntabwo bapfa kurekura amakuru gutyo y'igihuha ntabwo biba hari umwe mu bagabo badukurikira cyane njya nemera nawe waje kumereza igitekerezo cya yaje kune mpereza igitekerezo aciye inbox n'undi asanzwe aba muri groupe arambwira ati bwana razo
Icyo nabwira nuko uyu mugabo Tshisekedi ashobora kuba ari mu Bubiligi. Kuko amaze narimaze kubabwira n'umuntu amakuru yuko uyu mugabo Tshisekedi bivugwa ko bari kuvuga ko byari bihuha yuko bavugaga ko ngari mu Rwanda ngo yaje mu Rwanda mwibanga. None niba uyu mugabo ahubwo afite ubwenge bwinshi cyane. Umugabo ndaza kuzamutumira ahubwo mu kiganiro. Uyu mugabo asengura. Asase rwose atubwire. Asa nkaho yaraze amakuru. Uyu mugabo ashobora kuba ari umunyapolitiki usesengurana ubuhanga. Ahubwo afite ubusesenguzi bwo kubwego hejuru. Ukomeye cyane. Yabonye ko ikitangazamakuru ntago cyapfuye gutangaza ibintu. Ntabwo ikinyamakuru cy'international cyari kurengura. Ibaze ngo kumva. Byo ne ngo RTV cyangwa se igiteleviziyo cy'u Rwanda iki cy'amakuru gikuru cy'u Rwanda nyine RTV ngo cyatangaje igihuha none ku gihugu nacyo gikomeye ntabwo bishoboka akibaza ati ibi bintu byabihuriye uyu muntu rero yasaca bikurikije na situation yari hari hagati y'umwuka mu buri ku Rwanda na Congo nange ntabwo nemeraga ko uyu mugabo yaza mu Rwanda ahubwo ngo ngisukari yazamutse Tshisekedi ngamirewe nabi bamuroze ngo bikomeye cyane uyu mugabo turaza kubigaruka wenda ntabwo turahandikaze n'abantu ntabwo gutinda ntabwo turahandikaze n'abantu wa mugabo ntabwo twabasuje twabasuje ubwo barumva ko nubundi tuba dufite amakuru menshi cyane umugabo wereka dusuze n'abisilamu dore arya ni Kumusuwesho bazagira ariko nabonye batangaje ko saza mu buryo butandukanye nubwo yayisanzwemo bitewe n'imisi turi n'abakunzi bacu b'abayisilamu ngo bazanumire tujye gufutura tujye gufutura ariko batwandikire muri message batubwire muri comment aho ngaho rwose muri tekerezo byanze amushuti wacu bita Aisha rwose ngo twizere kuzadutumira atuye ku Ruyenzi atuye ku Ruyenzi ari muri group na muri group ariko aranadukurikiranye cyane aradukurikiranye ubwo rero nizere ko bari buze kudutumira ubwo ibitekerezo byabo ndibuze kubibona nibaze kudutengwa rwose muze kutubwira aho hantu tuzajya gufutura ubwo reka dukomeze wenda ubwo n'abandi bumvireho twaba dusuhuje rwose uyu mugabo duhere kuyihenkuru duhere kuri ya Tshisekedi dukomereze kuri mwatu kwisoza kuko twakomeza tubakubita idonido iyi nkuru ya Tshisekedi ibi bintu nibyo ndabwira abantu uyu mugabo ko ngo bamukubise karyo kumve wa mugabo bamukubise karyo kumve kuko kugeza kuri ngubu uyu mugabo biravugwa ko reka tunakomeza tuyirangiza tutatugera no kuri page cyangwa se kandi a page abari hiyo amakuru menshi cyane nk'uko twatanze tubabwira uyu mugabo Tshisekedi biravuga ko yarozwe n'ubundi na bamwe mu bamurinda kandi harimo abajenerali baturutse muri FDLR nyuma rero amakuru ahari yuko avuga impamvu ngo bashaka kuba bamuroze ishingiro abantu benshi bari gushingiraho waje kuba bemereza amakuru yambwiye ko impamvu bari gushingira kuri amakuru bavuga ko uyu Tshisekedi ashobora kuba yarozwe ari uko ngarari gushaka n'ubundi ngo gusenya FDLR barabyumvise ko mu minsi yashize yikarakashije akavuga ati FDLR ntabwo ikiba mu gihugu cyacu kibaho ibyo rero wabona byarabarakaje ibyo rero uwitwa General Gute tubafasha mu katwihakana kandi no ku rugamba basanzwe bariho ndetse no kuri ubu ngubu muri rwindi nibo bari kuba deployed cyangwa se bari kujyanwayo nibo bari kujya ku mirongo y'imbere cyane no kurusha abandi kugeza kuri ubu na Wazalendo uretse Fardc ndetse na Blackwater ngo bajye gukoresha indege za Sukhoi 25 ngo ndetse biri guteganywa ari ku munsi w'ejo bashaka kugaba ibi bitero ariko yo mvetse nayo ikaba yamaze kujyanwa yamaze kujyana ibikoresho karabutaka bizarinda iki kirere cya Rwindi kugira ngo mvetse kugira FARDC n'abambari bayo bataza kwigarura none mu bwo muri ubwo buryo bwo kugira ngo batagiye guhangana subwa amaya da basha mwabantu mwe hatokombeye hatokombe ariko cyo rero ndumva nkurikije inkuru kuntu imeze arinde opinion ngize wenda aba bagabo bashobora kuba bamuroze bitewe nuko buragiye gucyubira igihe cyakifata kigatangaza inkuru ngo uyu mugabo yaje mu Rwanda gutyo gusa isengira igitekerezo kimeze gite hari byinshi tuzi kwa tugaruka tutavugira akakanya ngize ikindi gitekerezo none uyu mugabo koko yaba yarashakaga kuza mu Rwanda FDLR yabimenya ko bashobora kuba bakiyunga n'u Rwanda bikaba byatuma bagambanira FDLR bakabohereza bagakanirwa uru bakwiye bikaba ariyo mpamvu bamuroze bakavuga ati uyu mugabo nazajya mu Rwanda azahita yumvikana n'u Rwanda kandi nitwe twasize dukoza amabi hariya bitume noneho n'agahenge naho twishaga hano bahadukura reka tumuroge noneho bikarangira uyu mugabo bamuroze igitekerezo cyo kuza mu Rwanda kiga fagahita ajya kwivuriza mu Bubiligi. Wenda icyo ni igitekerezo ariko wenda igitekerezo ntabwo ariko nuko mbibona ngiye ndi kubitekereza. Wenda icyo ni igitekerezo n'abandi badukurikiye batubwira ukuntu bari kubyumva. Ariko uyu mugabo irimo ibintu byinshi cyane. Afitanye gahunda yarafitanye n'ubundi na gahunda n'abantu benshi ari mu gihugu cy'Ubiligi. Ariko nanone ngo ariko ibyo bintu waruvuze bifite n'ishingiro kuko hari amakuru avuga ko ahubwo wagiye ngo abana yabonye. Hari amakuru avuga ko uyu mugabo Tshisekedi
ku itariki eshanu ngo yumvikanye ndetse n'abasanzwe bamurinda amakuru naherejwe n'umuturage uri Kinshasa niwe waje kuba umereza amakuru gusa ntabwo turuze kuba wenda ntabwo twamumeshinga ntabwo turuze kuba tunayimeza cyane tuyakonfaminga cyane ariko nawe ntabwo turuze kuba yahakana kuko namwe musize mu nyumira bwenge zanyu muraza kubyumva neza nabo barashyira muri logique bwo wemaga gutake eshanu rero z'uku kwezi urabizi ko hari hasigaye iminsi ibintu ngo u Rwanda rwibuke Jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 uyu mugabo witwa Tshisekedi mu biro bye ngo yaje kumvikana avuga ko ngashobora kuza mu Rwanda ariko hari benshi batabyumvikanye kuko nyuma yuko afitanye yavuze ko ashaka gutera u Rwanda ntago benshi bari kubyumvikana neza bakemeranye no kujya guhura n'umwanzi kandi Tshisekedi arakoreshwa ntago yikoresha buri gihe akoreshwa n'imbaraga z'umwijima akoreshwa n'abari abapfumu yageze imbere y'abapfumu urebe ko adapfuka makubama kandi ngo n'umuperezida gikomeye cyane bari abapfumu se bafite iki niyo bitajya kumugaragara ngo bimenyekane bari abapfumu icyambere nibize icyambere bari abapfumu nta mafaranga ahambaye bafite ubutwa Tshisekedi ni ubaminera noneho kubera ko bamushutishanga izo mbaraga bafite ngo zidasanzwe bamukoresha icyo bashaka uzare Tshisekedi yageze arubama umutwa abura ibisha hasi icyo bamutegetse cyose ntabwo yabareba no mu maso ibaze umukuru w'igihugu nka kiriya cya Repubulika ya Demokarasiya ko gifite umutungo kamere wa uhambaye bafite amafaranga menshi cyane akaba yunamiye abantu none bakoresha imbaraga z'umwijima uyu mugabo muravuga ati ngazagera kuki ubundi izo mbaraga zikora gute ko zitarigera zizagarura amahoro nta ntambara ibayo bamubwire ati buraki intambara yahagaze nimba bafite imbaraga uyu mugabo baba bamushuka umuntu bamushuka gutya gute ko ari byo mu Rwanda bamaganye umuntu araza agafata ngutuntu tw'utunyamasyura ejo bundi ribu yarabivuze nibyo mu Rwanda no Rwanda barabiciye ibi bintu by'ubupfumu ndetse n'abantu birirwa babyamamaza ngo kuri YouTube birana byo bagomba gufatwa bagomba gufatwa nibyo baciye n'ubundi cyane muri Kongo rero urabona ko byo biremewe n'umugenzo wemewe mu gihugu hari abantu kuri YouTube bakunda kubikora wenda hari abanyabo ariko abavuzi gakondo batandukanye n'abapfumu hari abantu bavura bakoresheje imiti akaguha imiti bakoze mu kinyarwanda bafite uruhushya abantu ntago abagiranga ntago ariko bino byo kubeshya abantu mukabakoresha amafaranga arakoresha ku editinga urumva akeditinga umuntu akamushyira mu ibase ukabibona nyine nk'umuntu usanzwe n'undi ukora mu bintu bijyanye n'ikoranabuhanga ntabwo wabiyoberwa ariko nk'umuntu udasanzwe abizi ntabwo ashobora kugira ngo nibyo no bagashyiraho nimero ze uwo muntu bamubeshya uwo akagenda mugani byari ribu yari irimo ibafungira bari abantu agashaka ibintu by'abanyamaswa ibinyamaswa by'inzoka ibintu by'inzoka agashaka ibihu by'inzoka bakanyira agakora business bamwe bakajya mu cyumba kimwe kandi bakaguma imbere no bakwereka cya kiyoka ushobora no gusanga icyoka barakire kuri abo bundi biraba babyarorowe bidapfa kurya abantu noneho bakikwere kukagira ubwoba bati ndapfuye noneho tabakuru baranyishije ati tanga amafaranga cy'abakuru bakurangira utwinikaga hari naho noneho hari muri Kongo ukuntu babikora ngo hari n'abari amakuru mfite y'umushuti wanjye batuburiye Kongo haba muri Kongo cyane yaragiye bamwe bari mu kindi cyumba baracukwe indaki bari baracukwe imicyobo mu cyo cyumba noneho urabizi ijwi riri mu cyobo yoni zamutse juri rivuga ryirangira noneho uwo mutipe yaragiye rwose bakajya bamubwira ati ngo abakora mbere yashyira amafaranga niba yemere yashyira amafaranga niba yemere abakora mbere ngo babyanze noneho kwa babandi bari hasi nabo bahaga bambaye amakuti iyo banabyumva habaga harimo kamera urimo hasi mu cyobo ariko ukuntu ibintu bimeze situation arimo arabireba situation hejuru byose abireba ndetse nibyo yavugaga yabaga ari kubyumva muri kutiri none ibyo uvuze akahita avuga ati ngakora mbere ngo barabyanze akahita kigahindira kwako ni kwabo none ryaje umukuzamuka muri cyacyo ryazaga ryahinduye isura ijwi riza ryahindutse none kubitira ko ari mu kiyobo rikazamo zaye ko cyangwa nyiramubandi wende ati none ndakora tureke gutinda kuri ibi ngibi karagaciyemo utubwira ko uyu Tshisekedi nta gutsinda urugamba cyase ngazatsinda mu Ventura mujya gikoresha ibintu by'amarozi ntago bishoboka rwose ntabwo byashoboka ntago bibaho igihe cyose atemera ibyo bamubwira kandi amahanga bamwe na bamwe bafite
bafituko bafite ukundi babibona ibintu mu buryo bwiza bamubwira ko agomba kureka izingiro ubundi ni uramutwe wa FDR niwo zingiro ryari ryari ya ntambara kuko niwo uzana propaganda ipfuye ndetse n'amacakubiri n'imyumvire mibi hari muri Kongo bamubwiye ko igihe cyose agomba kugira haza amahoro ruko yatandukana na FDR ugurabona ko yari FDR mu buryo bakomeje kugenda bamushyiraho pressure yo kureka gukorana nayo nayo ariyo mpamvu ivuze tuyu mugabo ni tutamwikiza ashobora koko kuzagira akava kwizima akemera kumva ibyo bamubwira kandi niho hantu honyine ifite hamahungiro ho guhungira igihe cyose rero baba Kongi bakuyeho ibiganza bantu bagabo batabwa muri yombi bagasubizwa hano mu Rwanda bagakanirwa rubakwiri umva nago byoroshye nago byose reka twigarukire hano muri nyenyeri ariko mumaze kumva ko wenda nago tubigarutse mu buryo bw'imitse ariko mwumvishe ko uyu mugabo Tshisekedi ashobora ngo kuba yarozwe namwe mu bamurinda bari muri FDL murabizi ko n'umundi abamurinda benshi ari aba FDL rumva yabahaye ikaze ariko ejo wundi yavuze ko batari mu gihugu cyabo ibyo rero byarabarakaje kuba wenda agenda hariya akababwira ati murahari turabemera cyane ibyo ntago byabakozeho ahubwo baravuga ati se kubera iki mu ruhano rw'umuzamahanga wumva ko tuguteye ipfumu nibyo rero batumye numva ko tuguteye ikimwaro kuko cyumva ko tatuvuga mu mahanga wumve ko tunahari cyo taba proud yacu nibyo bamuhoye rero tuvuge ko tugufasha turagufasha abantu bacu barapfa ariko ntabwo ba proud yacu nibyo rero byarababaje cyane reka twigarukire hano muri za nyenyeri ndetse reka tubanze hano minova aho mutwemve twa ku munsi weje mu masaha y'ijoro yego kubita umuntu witwa Wazalendo bajya muri 40 bahita basiga ubuzima urumva ko nta mikino ihari yo kujenjekera umwana amakuru yarataramenyekana cyane kuko iyo operasiyo ikintu yakozwe umutwe mvuto wakoze ambushi ubaturikiriza rimwe nago wigeze abutaturikije rimwe havuze amasasa agera muri 5 yonyine abantu bavuga ati ni cyasasa kintu muri cyatewe umva ko ari cyasasa kimwe cyatewe cya mortier kino cya moto nubundi kwako aribo bagize ngo nicyo cyatwe gusa ariko bumvisha amasasa 5 bavuga ati ngo nago amenye uko byagenze rero nyuma yo ku yuko abaturage babyutse n'umundi bagenda batembera baza gusanga inzira yo z'imirambo y'abawazalendo ubwo nuko nko rero ibintu byaje kwa bigenda kuraje nayo ikora ikintu cyitwa gusukura ari mu bice bya Minova rwumva ntago biba byoroshye muri cyagiye gukibaturanye cy'a Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo imirwano n'ibiri munsi rwose nitabaye wenda muri imisi urabona ko harimo akantu kagahenge barasa nkaho batarimo kwataka cyane FARDC ariko bigenda nuko aya makuru biri impamvu batari kwataka cyane bigenda nuko umukuru wabo w'igihugu atarameze neza kuva ku itariki 7 mwabonye ko imirwano yagiye buhoro ntago ubu ngubu hari kuva bari kurwana ngo amasaha yose ngo birirwe barwana ahubwo hari guturika igisasu kimwe kigaturitse abantu kongora benshi imirwano yo ntabwo iri gufata umunsi wose nkuko byari bisanzwe imeze nk'aho ari agahenge ariko impamvu FARDC murabizi ko ibanza kwataka cyangwa se igaba ibitero bwa mbere impamvu itari kubigaba ni ukubera ko ngo uyu mugabo atahari ameze nabi cyangwa se atameze neza nibyo ngibyo rero niyo mpamvu abagabo batari kwataka twavuga ko intambara zitari kugaragara cyane ubwo rero menya ari nayo impamvu byahaye n'icyuho bikaba biri gutuma n'indi mitwe nayo yafashaga abangaba buri abantu bamenyereye kwica ntago bajya batuza niyo mpamvu buri azakode kuzahagurutse nazo zatangiye kwica abantu urabona ko kuri uyu munsi hizisha abantu rwose b'inzira karengane benshi cyane muri Kongo nta munsi wapfa kubona fusa cyangwa twavuga ngo ubagahenge birangire nta muntu upfuye Kongo wagira ngo yaravumwe rwose ariko era kugenda bica inzira karengane nyinshi iki gihugu kizanavumwa da kizanavumwa ushobora no gusabyara narangiye kuko uyu mugabo wenyine Tshisekedi binagikorera birano muvumo ukomeye cyane kujya mu bapfumu uri umuntu w'umuperezida ibyo ngibyo nta kindi bizahereza abari munsi yawe cyangwa se urabizi ko head of state cyangwa se umuntu ubukuri no muri state cyangwa se umuperezida uwo ni ugomba kubera urugero abandi bose ariko mu gihe utabereye nose niba ari kubabera urugero abereka ko bagomba kujya mu bapfumu ni ikihe kintu kizatuma wenda ibyo bintu ni ikihe kizatuma igihugu kibaneza muri Kongo ubundi Kiliziya Katolika yagiraga ijambo rikomeye cyane no mu matora no mu buyobozi bifite ijambo ariko nayo muri iyi minsi yamaze gucana uwo ntigicana uwakana n'ubuyobozi kuko uwo bita Forodorini uhagarariye Katolika yamaze gutangaza ko ibyo Kongo ikora rwose bikabije bahita bashwana ubwo urumva na ya masengesho wenda bapfaga kubasengera nayo kubera bashwanye wasanga ntacyo ntabatakiri kuyasengera uyu muyobozi
Tshisekedi no kumufata ukamusengera ukwezi kose bamukuramo batayo mutarya batagiriza biza kuko imyuka mihe maze kumunguzo kandi abantu bamusengera ni babantu bafite imbaraga z'Imana zisa batari bano babeshya bise soko hejo cyane kwa ku uyu mugabo afite abadayimoni bakomeye afite imyuka mibi ni yimukontrola wa musanga arimo na rusuferi uyu mugabo ntakuntu wabona ibintu bikorerwa ari ntabyamagara ariko aya maraso y'inzira karengana zamukurikira umunsi ku munsi abantu bicwa karebera nta kuntu yabatayoborwa na sekibi rero reka tujye hano mu gihugu cy'u Burundi ibombora bombora mu mugambwe CNDD-FDD ubwo mu mugambwe ni ishyaka ni ishyaka rya ariko muri iki gihugu cy'u Burundi muri buze kunyihanganira ukuntu ngiye gusoma uruko nyine ni mu kuko ikirundi cyo kiba kinagoranye cyane mu gake ni mu Burundi kuva aho bamenyekanye ko umugambwe CNDD-FDD uheruka kugura ibigwanisho bitandukanye harimo imipanga mu gihugu cy'u Bushinwa ubwo ni ya mipanga yuzuye mu kontrere yagira muri ane hatanguye kwibonekeza ibombora bombora mu ndongozi zihurikiye muri CNDD-FDD urumva neza ibintu bari kubyumva neza gatanu ku kandi ngo hatangiye kwibonekeza ibombora bombora hatangiye nubwo urumva hatangiye ibintu byo bombori bombori n'ubundi mu kinyarwanda barayumva batanye ubwumvikane buki ubwumvikane buki mu basanzwe n'undi bagize ishyaka CNDD-FDD mwibuke ko iyi mipanga yinjiye ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi ine igenekerezo rya 23 ubwo ni tariki y'ukwezi kwa gatatu 2024 iciye mu gihugu kibanyi ubwo ni mu gihugu cy'abaturanyi cya Tanzania yagure mu gihugu cy'u Bushinwa ku izina ry'ishyirahamwe Foundation Parcs Burundi rirongowe n'umukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reverieri Ndikuriyo muri CNDD-FDD bumvise ko bimaze kumenyekana haciye hatangura kumvikana icuka cibi mu nzego muri CNDD-FDD mube mu buyobozi babyumvise amaze nyine kumenyekana ko hari umwuka mubi muri izi nzego ndetse cyane cyane muri iri shyaka rya CNDD-FDD haca hatangu hatumwa ko inama ubwo nyine yasa yatumizwa inama itaraganya mu ibanga yaramwe mu bihanganje byo muri CNDD-FDD ku munsi wa gatandatu igenekerezo rya gatandatu ry'ukwezi kwa kane 2024 ubwo ngubwo urumva harimo n'uwitwa General Neve niwe mukuru wayo rose Evariste Ndayishimiye ukuriye igihugu kandi niwe akuturuka muri iryo shyaka iyo nama ikaba yarirongowe na Reverie Ndikuriyo harimo n'umukuru w'inama nshingamateka Gerase Ndabirabe uciye rwabo ni mbirebe ariko nawe utaza kumbera nk'umuntu kuraba no kureba ariko ntaguhindura ndega izina ry'umuntu bwite ntago rijya rihinduka aho ryaje rwose ntago rihinduka nawe utambera nk'umuntu numvishe story ye yari yumvaga cyane avuga ati ngo yarize nuko agera hafi ku giti cy'inyoni ageze ku giti cy'inyoni rero kugira ngo yemeze abantu bamuhamagaye atarivuga mu gifaransa avuga mu gifaransa kari ku giti cy'inyoni kandi abizi ko rero avuga ati ndi Kigali ubuse Kigali nuko wenda aho ngaho biragoye cyane ku kivumu wenda ikivumu ukuntu kizi nko mu Cyongereza wavuga tukahita ugiza iyo ukahita uvuga ku giti ku giti kibona ku giti cy'inyoni urumva biragoye cyane kuri tree of bread kuri tree of bread nuko uko nyine nuko bahita baguseka wenda nuko nandi igifaransa cyane niyo mpamvu nanze kuba ngivuga iyo taza kumbera nka wa muntu reka twikomeze niyo ubwo nari ndimo mbabwira hano kuri inama yarongwe n'uwitwa Reverieri Ndikuriyo harimo n'umukuru w'inama nshingamateka Gerase Ndabirabe umukuru w'inama nkenguza mateka Emmanueli Sinzohagera abategetsi batandukanye bashizweho na CNDD-FDD eka na perezida Evariste Ndayishimiye yari ishitse aho inama ariko ibera atevye ahamara akanya gato acaragenda murabyumva neza ngaho ikintu bashaka kuvuga abantu batumva ikirundi neza ngerekereje hano n'ubundi ikintu bashaka kuvuga ngaho mu kirundi uwitwa perezida Evariste Ndayishimiye n'ubundi ukuriye ishyaka cyangwa se waturutse muri ishyaka uyoboye igihugu Evariste Ndayishimiye ngo yaje akanya gato ariko acaragenda nyine hashize akanya gato arongera arigendera ubwo yari amaze kumva iby'ingenzi muri iyo nama Reverie
bamwita reverie basoma reverie reverie ndi kuri yo aha yabwiye abari muri yo abari muri yo nama ko amabanga yose ya CNDD FDD ashingwa ashigwa hanze nabo bari kumwe urumva nyine ntago bashaka ko imihoro imenyekana ko bayiguze none ngo abo bari kumwe ubwo barashakamo umugambanyi muri barimo ubwo baragambana uko bari bazi ari bo babizi bonyine na wundi ugomba kumenya iby'iyo mihoro yaravuze ati anashimangira rwose ati muzotangara muzotangara ubwo muzatangara musanze muri twebwe twicaye hano nyene ari twebwe tumena amabanga nyine muri twe twicanga ari twe tumena amabanga nyine muri rusange abantu bari kubyumva neza cyane ku gatanu ku kane kuko abarundi banadukurikirana nabo ni benshi ariko muri make tuba turi no gusobanura abanyarwanda kugira ngo bumve icyo aya magambo ashaka kuvuga ati sinumva ingene amabanga yacu yose amenyekana kandi aba yagizwe ibanga arongera ati sinumva sinahura ingene abanyamakuru n'abandi batandukanye birirwa bamamagara bambaza iby'imipanga ivyinjiye mu Burundi bene ibigwanisho biriko bihabwa imbonera kure kandi byari ibanga rikomeye rya CNDD FDD umugabo rero nawe esemeni ibanga kuko tutsemenye inda ngo gisiga cy'urwara rurere kimenye inda rega nonese itangazamakuru dukora iki itangazamakuru n'icyo riberaho none se ni itangazamakuru ariko abantu bose batandukaniye hano bose ntabwo ari babibwana razo uri ushobora gusanga muri bo hari umuntu utarushyigikiye umugambi mubi akaba ari we wabitangaje kugira burire abantu bendaga gukorerwa ubwo bugizi bwa nabi rero ubwo urumva ntabwo haburamo umuntu ufite umutima mwiza none siriya mihoro niyo gutema ibiti se wapi ariko urabyumva neza ko icyo bashaka kuvuga ngo abanyamakuru ngo bamenye bati mwese umunyamakuru ababereye cyangwa ubwo umugabo nawe rero afite ikibazo mu mutwe niba abanyamakuru badacukumbye ngo bamenye ibintu hakiri kare umuturage bazabimenya ute umuturage se bazaburirwa gute umuturage se n'uzajya kuyishakira umunyamakuru nyine agomba gucukumba aka niko kazi kacu kandi itangazamakuru rirakomeye riba rifite nini na connection n'abantu banakomeye amakuru ega twayamenye dufite abantu ba connected mu nzego zose ese amakuru twayamenye bikiri muri Tanzania twatangaje bitaranamenyekana bitaragera no muri rwose twayatangaje bitaragera muri iki gihugu cy'u Burundi none mu nzira yavuye mu Burundi yageze no muri Congo twavuze ko ibyo bintu bishobora kuba bifitanye isano uyu mugabo bose bafite politiki imwe bagabo ni impanga mu bitekerezo bibi urumva ko rero ntago ibintu byoroshye mu cyagihugu cy'abatonanye cyako ndetse n'iki gihugu cy'u Burundi bakomeje kugenda bagana ahantu habi kuko imihoro baguze nta imihoro yuzuye kontinensi igera muri enye mazamurebe ariko icyo twakoze nk'itangazamakuru ni ukuvugira rubanda rugufi cyangwa se batabashije kuba bamenye ibi ngibi tukababwira amakuru hakiri kare bakamenya uko babigenza babyitwaramo wa muntu we batazatumira nuko bamenye ko igihugu cy'u Burundi nacyo urumva CNDD nyuma yo gukora iyi nama barimo bashwanashwana bavuga ati se mwamwatanze amakuru gute kubera iki byamenyekanye urumva nabo bari kubyemeza barabizi ko bahita babishyira mu bikorwa iyi nkuru bari bazi ko izabitunguranye bagahita buye wenda bica abantu byagaragaye nyamuneka ntabwo bayikishe isuka buri amahanga nayo yatangiye kubigendera hafi kubyinjiramo ni inama bakoze uyu mu perezida kugira ngo atiteranye cyane wumvishe ko yatinze akanya gato yarashatse kwigaragaza muri iyi nama bivuga ko atanamaze isaha nta nubwo yamaze isaha kandi iyi nama yamaze amasaha menshi iri kuba bari kwiga bashakamo umugambanyi muri bo ndetse na n'ubu ngo baracyakora utasi kugira ngo bamenye umugambanyi watanze amakuru ko batumije iriya mihoro ariko twe twamenye n'ubundi akiri muri Tanzania umwe mu baturage ndetse no mu bantu basanzwe badukurikira yabitubwiye ko hari kontineri n'ubundi yaciyemo nyuma y'uko yari yuze imihoro ikintu cyaje no gutuma banabimenye cyane ngo hari umuhoro wavuyemo ubwo kontineri zari zirimo zigenda nguragwa abantu bahita bamenya ko n'ubundi aho hantu huzemo imihoro niko rero na Tanzania ishaka gusaka ariko biza kwanga kuko ibi bintu birimo abantu bakomeye cyane bahise ndayishimiye bahise batanga order yo gukoresha bisanzwe bahise batanga order baravuga ati mugomba ibi bintu bigomba gusakwa bigeze mu Bujumbura gusa Bujumbura abangaba ni ba CNDD FDD babisatse ariko n'ubundi amakuru twe twamaze kuyamenya niko natwe kuhita tubatangariza ubwo rero namwe icyo musabwa ni ugukomeza kudukurikira ariko icyo twabwira ni uko umutwe mvetara wenda twiyoroke muri Congo wamere nabi abarwanyi ba FDD ndetse na Wazalendo urumva ko bamaze gupfa ari bane hariya muri Minova
Nyenyere na hanga rero M23 ikomeje kudiporinga abasirikare bayo ikintu tuzize kuba tugaruka mu masari imbere nuko tubabwire kubarwanye umutwe M23 amaze kunguka bari gukora imyitozo muri Bunagana ubwo rero uko tutagomba gukora no rushinge cyangwa se kuva kuri razo TV show ubwo icyo ngomba batibagiwe no gukanda kuri subscribe rwose ikintu cyashya rwose mu gikorwa n'ibitekerezo byanyu turabikeneye cyane reka rero bwana Krovisi yone tugane ku musozo ndagushimira cyane kwa reka nange rwose mushimire cyane razo Notari bayishimo.